Wari ubizi? Kwambara karuvati bibangamira imikorere y'ubwonko bwawe. Ubushakashatsi bwakozwe n'ibitaro bya kaminuza ya Schleswig Holstein mu Budage, aho hari mu mwaka wa 2018, bwanzuye ko kwambara karuvati bituma imitsi ijyana amaraso ku bwonko bwawe ifungana. Ubwo bushakashatsi bwakorewe ku bagabo bagera kuri 30 bafite amagara mazima n'imyaka itarengeje 24. Bafashe kimwe cya kabiri cy'abo bagabo babasaba kuzajya bambara karavate buri munsi, maze abandi babasaba kubireka. Bagiye bapima itembera ry'amaraso ajya ku bwonko bw'abo bagabo ku matsinda yombi, ni ukuvuga abazambara n'abatazambara. Nyuma yo kubapima inshuro zirenga eshatu, basanze itembera ry'amaraso ajya ku bwonko bw'abagabo bambaraga karavate ryaragabanutse ku kigero cya 7.5%. Nyuma yaho basabye abo bagabo kutongera kwambara karavate buri munsi, maze bongera kubapima haciyeho iminsi. Ibisubizo byerekanye ko igabanuka ry'amaraso ajya ku bwonko bwabo ryari ryaramanutse rigera ku kigero cya 5.7%. Abahanga mu mikorere y'ubwonko bavuga ko kugabanuka kw'amaraso ajya ku bwonko bishobora kwangiza imikorere y'ubwonko. Nanone bavuga ko bishobora gutera kurwara umutwe, kunanirwa gushyira ubwenge hamwe, isereri hamwe n'ibindi bibazo bitandukanye. Ariko ibyo bigenda bitandukana bitewe n'imiterere y'umubiri wawe hamwe n'uko karavate wambara iba ikwegereye mu ijosi. Iyo usanganwe ibibazo by'imitsi n'itembera ry'amaraso bituma birushaho kuzamba.